Uzabyariramo aho ngaho, nzajya nkuzanira ibyo kurya, nkuzanira ibyo kunywa, uragumaho. Bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, ngira ngo mwese mwe mutegereje episode ya 15 ndetse kuri season ya kabiri. Ndagira ngo noneho sasa rero mbabwire, nicyo gihe tube twarebera hamwe niba iki biri muri episode ya 15. Hari igihe mama aba yabatumye bose ngo bajye nko kwishaka ibirara, tubatege tubakubite. Ni ibiki biri muri episode ya 15, bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba? Kugira ngo dukomeze kuba twaryoherwa, niyo mpamvu tugiye kubasha kuba twagenda tugaruka kuri buri ngingo, ndetse tubashe kuba twasobanukirwa n'iki kijya mbere, kuko filime yacu noneho igeze aho ibintu byose navuga ko biri kugera ku mperezo, kandi ibintu byose nanone birakomeye, birakomeye inshuti zanjye, kuko uyu muti tugende tugaruka ku umuti, noneho nicyo gihe ngo ugere kuri nyirawo. Umuti nicyo gihe ngo ugere kuri nyirawo, ndetse nta bindi bintu byinshi mugiye kubona muri iyi episode. Umuti ugera kuri nyirawo, ndetse umuti uraza kuba wagera kuri Iribageza kugira ngo abashe kuba yawunywa, ndetse abashe kuba yakwibuka kugira ngo ashyire ukuri hanze. Iribageza ari mu bantu bafite uruhare runini muri iyi filime, ndetse kugira ngo abashe kuba twaryoherwa kurushaho, cyangwa kugira ngo tubashe kuba twaryoherwa kurushaho, nuko uyu muti Iribageza agomba kuwufata, ugomba kumugeraho kugira ngo yibuke, ndetse niyibuka ibintu byose bibe byajya ku murongo. Ese muratekereza iki? Noneho Cyusa namenya ubuzima bwose Iribageza yabayemo, Cyusa namenya ubuzima bwose Iribageza yabayemo, ndetse akabasha gusobanukirwa uburyo yabayeho mu buzima bubi, nyamara agakwiye kuba ariho mu bihe byiza, mu buzima bwiza cyangwa se mu bihe byiza. Muratekereza yuko Cyusa atazagirira imbabazi cyangwa se azagirira impuhwe uyu mwana w'umukobwa Iribageza? Mbega Iribageza warushye! Ariko icyo nakubwira ni uko bizageraho bijye hanze, ndetse ubuzima nuko bamuhemukiye byose bazayibona, ndetse bo byose bazabisobanukirwa. Hari umunsi Cyusa azamenya neza yuko Iribageza yaciye mu bintu bibi cyane bikomeye, kandi hari ibintu bibi byinshi cyane yaciyeho kugira ngo agere kuri uyu munsi wa none, kabone nubwo Iribageza ifite umutima mwiza, kabone nubwo Iribageza yikundira abantu, ariko yaciye mu bintu bibi cyane. Ndetse ndagikubwiza ukuri yuko Cyusa ari buze kuba yabisobanukirwa, nicyo kintu kiri buze kuba cyakurikiraho. Ndetse uyu muti sinzi ukuntu bugere kuri Cyusa. Sasa rero dushobora no kuza kugaruka, cyangwa muduhaye ibitekerezo muri comment, dushobora kuza kugaruka kuri uyu mukobwa Isimbi watwite, ndetse utwite, ndetse wabasha kuba yabeshyera cyangwa se akaba yabwira mugenzi we, akamubeshya ati Cyusa niwe wanteye inda, kandi nyamara icyo tureba, sinzi niba ibintu ari ukuri, ariko ikigaragara ni uko atari ukuri, kubera yuko mwese muzi ukuri yuko Cyusa akunda Iribagiza. Ndetse umuntu wese ufite ibitekerezo biri negative arambwira ati subiza ibitekerezo ku murongo, kandi murabizi neza yuko uko byagenda uko kose twe twaje kubaneza, ntabwo twaje kubababaza. Ndabizi neza yuko Cyusa aramutse yarateye inda Isimbi ntabwo byashimisha abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba. Ndabizi neza ko bitaba neza kandi ntabwo byabaryohera. Sasa rero uyu muti uraza kuba wagera kuri Iribagiza gute, ko tuzi abicanyi bohereje, ndetse abicanyi bari mu nzira bashaka kuba barangiza aba bagabo, cyangwa se bashaka kuba barangiza aba bagabo ngo babananize, ndetse n'umuti bawubakire mu nzira batarawugeza kuri nyirawo? Sasa rero murabibona gute? Murabibona gute? Murabona biri buze kugenda gute? Ukuntu bimeze, twese tuzi umuheto, twese tuzi umuheto abagabo bafite. Ese bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, mwebwe murabitekerezaho iki? Murabitekerezaho iki? Uriya muheto mutekereza yuko nta kantu ushobora gukora, nta kantu k'agashya cyangwa se akantu k'ibitangaza uriya muheto ushobora gukora? Twese tuzi yuko Imana ishaka kurwanira umuntu igira ikintu ibicishamo. Muribuka, abantu bazi inkuru yo muri Bibiliya, umugabo cyangwa se umwana muto witwaga Dawidi yaje kuba yica Goliyati akoresheje iki? Akoresheje ibuye n'umuhumetso, ashyira mu muhumetso ibuye, ararikaraga kabisa, abasha kuba yasuza Goliyati. Sasa rero ndabona ibi ngibi ari byo bishobora kuza gukurikiraho ahangaha, kubera ko uyu muheto ugomba kuza gukora akantu, kandi uko byagenda uko ariko kose abagabo ntabwo bapfa kugenda ndetse ngo bagere hariya hehe, ngo babashe kuba wagera kuri Iribagiza nta bicantege bahuye nabyo, nta ntambaro bahuye nazo, kuko twese tuzi neza ukuntu bimeze, aba bagabo ukuntu ibintu byifashe. Boherejweho abicanyi. Sasa rero abicanyi bari kubahiga ni bangahe kuri iyi nshuro? Bari guhigwa n'abicanyi batatu. Ati ni abahe? Mwese muzi neza abicanyi Mulisa yohereje imbere. Yohereje abicanyi babiri ndetse babasha kuba bananirwa. Nakubwira ati Imana iri ku ruhande rwawe, ndetse iteka n'iteka ugomba gutsinda. Yohereje abicanyi babiri b'abaporofesiyoneri mu bintu byo kwica, muzi muri filime zigiye zitandukanye, nka filime zabayeho zitwa za Maître Nzovu Abapapa. Ngira ngo uramutse warayirebye, nk'uriya mugabo Rugero Shitani uramuzi, ndetse n'umuntu wundi wese ukora filime za gasiyo zo mu Rwanda cyane rwose, ureba filime nyinshi z'inyarwanda, uriya mugabo Haka muramuzi kabisa, uriya w'igikara muremure ufite isura navuga idashimishije. Uriya w'umusore afite isura navuga kabisa idashimishije cyane, niko navuga. Mbabarire kuvuga gutyo, niba mvuze nabi kabisa nawe ambabarire aho ari. Sasa rero reka dukomeze turebere hamwe uyu muti. Abo ni abicanyi babiri nari ndi kudescribinga cyangwa se nari ndi kubabwira. Sasa rero nyuma y'abo bicanyi babiri hari uwa gatatu. Uwa gatatu rero niwe mubi cyane buriya. Hari uwa gatatu bamwita Morisa cyangwa se Ngenzi, nk'uko mwamumenye mu filime zigiye zitandukanye. Uyu mugabo ateye ubwoba, uyu mugabo ateye ubwoba kabisa. Twese tuzi ibigwi bye, afite ibigwi byinshi nubwo atari ibigwi byiza. Ni ibigwi nyine yagiye yandika mu gukora amabi, cyane cyane muri filime nyinshi agiye agaragara. Mwese muzi filime yitwa The Forest ya Soroba, muzi filime yitwa The Forest ya Soroba. Ngira ngo uyu mugabo mwabashije kuba mwamubona, uyu mugabo bita Ngenzi, mwabonye uburyo akanganye, ndetse biragoye kugira ngo ube wamuhabura. Mumuzi muri filime za kera ari Ngenzi, ndetse ari umugome bya hatari. Ndetse uyu mugabo ndatekereza yuko mumuzi, ndetse ni umusitari arazwi cyane mu gukora ibikorwa bibi, ndetse biragoye kuba wamuhagarika igihe yikoreyemo, igihe yizeye mu kazi, biragoye kuba wamuhagarika. Sasa rero niyo mpamvu rero ndi kuvuga ati biragoye yuko Kamarade na Emile bashobora kujya ngo bafate inzira, ngo bajye mu muhanda, ngo bizere neza umutekano wabo yuko bazajya bagera aho bagiye, ndetse bakabasha kuba bagera kuri Iribagiza badahuye n'aba bicanyi. Sasa rero abantu benshi bakunda kuba bibaza, bavuga ati kubera iki cyangwa se Kamarade cyangwa se Emile baramutse bahamagaye Iribagiza ntabwo yaza agafata umuti? Ese mwebwe mubitekerezaho iki? Wowe uratekerezaho iki aramutse ahamagaye Iribagiza cyangwa se agahamagara Iribagiza cyangwa se Kanyana uti vayo utore umuti, ndetse ubashe kuba wawujyana kugira ngo batabasha kuba babona aho twihishe? Mutekereze yuko ataba ari byo byoroshye? Yego, nibyo koko, nibyo byaba ariko byoroshye. Ariko se tuzi neza ko aba bagabo koko bamaze igihe mu mashyamba, ndetse bamaze igihe birukanka cyane bahunga, bafite nimero za Iribagiza? Ntabwo ntekereza yuko bafite nimero zabo. Ndetse iyo bafite nimero zabo bagakwiye kuba babahamagaye ikibazo kikora, kuko ikibazo aho kigeze kirakomeye, ndetse kimaze kuba agaterera nzamba, kubera yuko ni ikibazo kimaze igihe, ndetse umuti wagakwiye kuba warageze kuri Iribagiza akabasha kuba yakwibuka. Ese Iribagiza we iby'uyu muti arabizi? Iby'uyu muti arabizi, ndetse azi neza uyu muti icyo uzamufasha. Se naramuka abonye uyu muti azemera kunywa cyangwa se araza kwemera kunywa? Kuko ndabizi neza yuko igihe cyo kumugeraho cyageze, ndetse ni iki ngiki. Iribagiza araza kwemera kunywa uyu muti kugira ngo yibuke. Ariko sinzi neza nimba abizi, ariko niba atanabizi baraza kuba bamusobanurira, ndetse namusobanurira akabyumva araza kuba yanywa uyu muti kugira ngo yibuke, ndetse aze kuba yasobanukirwa ibye, ndetse aze kuba yamenya ukuri ku babyeyi we, cyane cyane cy'uko namenya ukuri ku babyeyi biwe ibintu biraba bisa nk'ibigeze aho birangiriye cyangwa se kuyihereza, kuko araza kuba nawe yahagama abamuhemukiye. Ibaze nawe uramutse umenye umuntu waguhemukiriye ababyeyi ko ari we uri kwiyita so, ari we uri kwiyita nyoko, ari we uri kukwereka noneho ko ari we mubyeyi wawe, nyamara ari we uri kubyina mu mitungo y'iwabo, agufata nabi ndetse agutoteza bya buri munsi, agufata nk'aho wagira ngo uri umucakara. Ibaze nawe uwo muntu umufashe, ibaze nawe ufashe uwo muntu kabisa yishe ababyeyi bawe, arangije aragufata arakurera, nyamara akurera nabi, nawe urayibona, ndetse ukajya wibaza ati niyihe mpamvu mama nyanga? Niyo mpamvu mama atanyereka urukundo kandi mbona cyangwa nzi ko ari umubyeyi wanjye? Niyo mpamvu mama atankunda? Niyo mpamvu se mama akomeza kumfata nabi kandi yarambyaye mu nda ye? Niyo mpamvu mama? Atankunda ndetse agakunda murumuna wanjye kundusha? Niyihe mpamvu mama mbona atanshaka? Niyihe mpamvu mama ambwira ko nta ejo heza mfite? Niyihe mpamvu mama ambwira ko ejo heza hafitwe na murumuna wanjye gusa, nyamara njyewe ntakwiye kugira ejo heza, cyangwa se nakwiye kugira icyizere cy'ejo? Noneho ibaze uwo mwana w'umukobwa wafashe gutya akibaza ibibazo bingana gutyo, namenya noneho ko wa bantu bamufataga nabi atari ababyeyi, bimbwira ati Iribagiza araza gukora iki, ko nawe ari buze kubahagama ahangaha, ndetse baraza kuba bakwicuza? Sasa rero ntabatindiye, reka dukomeze ndetse tubashe kuba twarebera hamwe episode ya 15 igiye gusohoka mu minota mike cyane kabisa. Ubu tuvugana mu minota mike cyane episode ya 15 iraza kuba yageze hanze. Icyo nakubwira ni uko ntucikwe, mukunzi wa filime Inzira y'Umusaraba, ndetse ntucikwe n'iyi episode, iraza kuba iryoshye cyane kabisa, ku buryo muraza kuba buri ku rwego rwo hejuru, ndetse muraza gusobanukirwa byinshi mutasobanukiwe muri episode za mbere, kandi turava mu bwiza tujya mu bundi. Icyo nakubwira ni uko ntubashe kugenda cyangwa se ntugende udateye comment, ndetse ubashe kuba watubwira igitekerezo cyawe, ndetse like, subscribe kabisa niba utarayikora ariyo ya mbere uheraho, ndetse ukandi like, ndetse ujye muri comment hasi ubashe kuba waduha igitekerezo, ubashe kuba waduha igitekerezo, ndetse utubwire ukuntu byumva. Dore ifilime igeze aharyoshye, kandi ibitekerezo byawe birakenewe kugira ngo dukomeze kuba twaryoherwa kurushaho. Abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, icyo nababwira ni uko tubakunda, ndetse tuhora tubatekereza, ndetse tubahoza umutima. Niyo mpamvu tuba twaje kuganira namwe, kandi ndabizi neza yuko mukunda filime Inzira y'Umusaraba byimazeyo kabisa. Niyo mpamvu natwe tuzanga kugira ngo mubashe kuba twabona ibyo bitekerezo byanyu, ndetse tubashe kuba twagenda dukora ibintu byiza kurushaho. Icyo nababwira ni uko mbifurije umunsi mwiza, ndetse mukomeze muryoherwe n'akazi murimo, kandi filime mu kanya iraje ibe yaturyohera. Ciao ciao.